Esha, naba nka Nyambo. Ikintu cya mbere ahubwo mukundira namubona aba ari sociable cyane. Ibintu byose akora, ewana, aba ari nyine, aba ari sociable, aba yabyizeho. Ni ibintu byiza nanjye bituma nyine hari aho nzagera, kuko ndamukunda, ndamukunda. Nabaye ikaze kuri iki kiganiro, banyita Mugisha Emmy. Twaca Sinema ikintu yaziyeho, yaje kwigisha umuco nyarwanda, imbyino gakondo ndetse na comedy zirimo umuco gakondo. Turi kwibutsa nyine Abanyarwanda umuco wa kera. Kaca Sinema ikintu yahinduye mu buzima bwanjye, yatumye nyine nangira nanjye kuba nakishimira umuco wa kera, kuko numva amateka ya kera ni meza. Nagiye mpinduka nyine nkaba umwana ufite ikinyabupfura, discipline ndetse n'uburere bwiza, kubera ko nakurikiranye imico ya kera. Kareca Sinema ikintu bagomba gukora kugira bazamuke ni ugukora cyane, kuko iyo umuntu akoze cyane, uko byagenda kose agera ku cyo yifuza. Rero iyo ucitse intege biba byarangiye. Gucika intege ntabwo ari byiza. Kareca Sinema ubundi ikintu cya mbere nabanje kuyikundira, ifite izina ryiza, Kareca Sinema. Umuco ni mwiza, kuko iyo umuntu yakurikiranye umuco aba afite ikinyabupfura, discipline ndetse n'uburere. Ibyo mvuga rero, Kareca Sinema ikintu nayikundiye, nabonye iri gutanga message nziza, niyo nicyo nayikundiye, nkifuza kuba nayijoininga nanjye nkaba umwe muri abo batanga iyo message. Umukinnyi wa mbere nkunda mbere na mbere, nkunda umukinnyi bita Nyagiso. Uwa kabiri nkunda umukinnyi bita Kiramani. Uwa gatatu nkakunda umukinnyi bita Mitsutsu. Uwa kane ari we wa nyuma nkakunda umukinnyi bita Nsabi. Bariya bakinnyi iyo mbabonye mba mbona icya mbere cyatumye mbakunda, ibyo bakina byose ubona ko ari inyigisho bari gutambutsa, ukuntu biba bimeze, ukuntu bakina bari serious, hamwe bagakina kugira ngo ibintu ni ibya nyabyo. Buriya nka Kiramani ya kantu yakoze ndagashima. Hari filime bigeze gukina akina yisize amarangi pe, yisize imbyiro, mbona ko biriya bintu abikora bikunze. Buriya na Mitsutsu nawe kwigira nka kuriya, akigira nk'umuntu umeze nk'ikigoryi, biriya nabyo ndabikunda, kubera ko ikintu bimfasha ni uko binyereka ko buri kazi kose ugiyemo nta kintu cyo kwiyemera cyangwa se ngo wirate bishobora gukorwa. Icyo nkundira bari abakinnyi n'izo mbyino gakondo tubaha mu buryo bwa shoot, mukazikurikirana, mukadushyigikira nyine, channel yacu ikazamuka. Wenda uyu mwaka tukarangirana twujuje subscribe 1000. Mubikoze bigakunda, twabashimira cyane. Ikintu nababwira ni uko mwaduha support, mukadushyigikira, tukazagira urundi rwego tugeraho. Byadushimisha, namwe byabashimisha. Naba nka Nyambo. Ushaka kuba nka Nyambo? Eh. Yeah. Nyambo ni iki umukuraho cyiza cyangwa se umubonaho wumva wakurikiza? Ikintu cya mbere ahubwo mukundira namubona aba ari sociable cyane. Ibintu byose akora, ewana, aba ari nyine, aba ari sociable, aba yabyizeho. Ni ibintu byiza nanjye bituma nyine hari aho nzagera, kuko ndamukunda, ndamukunda Nyambo kubi. Abantu dukenera muri Kenshi Cinema, uwa mbere director, ndagushimira ko udufasha. Abantu bashyira, abantu bakora role turi buze gukora, biba bigoye, ariko ndabashimira, muri abantu baba hafi yacu nyine. Ni byiza kandi bizakomeza bibe byiza cyane kurushaho. Ewana, njye ndabashimira kandi bose ndanabakunda. Ntabwo navuga ngo nkunda aba, kubera ko turi groupe, abantu dukinana bose ndabakunda. Basumba bafite amafamille. Abantu batanu nifuriza umwaka mushya muhire muri sinema? Oya. Yeah. Muri rusange, haba mu karitsiye, haba mu bajama bawe. Abantu ba mbere, umuntu wa mbere mbanza gushimira, bana, uyu mwaka wa mbere nyine byari bigoye, ariko nabinyuzemo. Ikintu cya mbere ndabanza gushimira abavandimwe banjye, abantu bambaye hafi. Ndashimira nyine abantu ubundi bamanaginga mu bibazo. Abo bantu rwose ndabashimira. Sinavuga ngo umubare n'uyu n'uyu, kubera ko baba ari benshi. Hari abantu bagira bamanaginga umuntu mu bintu bitandukanye byinshi. Gusa nyine bose ndabashimira, ndabakunda, ewana, cyane cyane. Ariko Imana yarakoze kuba naragejeje uyu mwaka nkiri, rwose numva meze neza. Turabakunda cyane, tuzongere guhura mu yindi.